Nongeye kubifuriza ishya n'ihirwe mwese mukomeje kudukurikira muherereye hirya no hino hatandukanye mu ntara zose z'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda. Kuri uno munsi rero tugiye kugaruka kuri kese imaze iminsi ivugwa mu bitangazamakuru bitandukanye, ndetse hari naho ushobora kuba warabyumvise ariko ukibaza ese nibyo koko? Ese Sam Karenzi na Regis baje koko kuba batonganira muri studio? Ese igenda rya Sam Karenzi n'abanyamakuru bagenzi be byaba byaratewe n'ikiganiro bagiranye ugakomeza kubyibaza? Reka rero nkumara amatsiko mu kiganiro tugiye kumva ni ibi ngibi bikurikira byagiye bivugirwa muri iki kiganiro, ariko ngira ngo nukurikira neza uraza kumva imva n'imvano y'icyatumye rwose uyu munyamakuru ndetse na bagenzi be bakoranaga ikiganiro urukiko rw'ubujurire bahitamo kuvuga bati reka tugende natwe tujye gushinga igitangazamakuru cyacu nk'uko bimeze. Natinze rero kugira ngo mwiyumvire icyo kiganiro cyakuruye impaka kigatuma n'abanyamakuru benshi bagenda. Reka mbareke mu byumve byose uko byagenze, ndetse mwumve n'impamvu koko aba banyamakuru baje kuba bashwana ku mpande zabo. Iki ni ikiganiro cyateje saga hagati y'aba banyamakuru bombi, hagati ya Sam Karenzi ndetse na Regis kuri Fine FM mu kiganiro urukiko rw'ubujurire. Reka rero mwiyumvire uburyo byari bimeze. Ubundi byose bijya gutangira byatangiye ikiganiro cyari kimeze neza, ariko ahantu ibintu byose byaje kuba bituruka byo gutangira kwishishanya, byo gutangira gutongana no kutumvikana byatewe na Haji ngira ngo muramuzi rero mu ikipe ya Rayon Sport, ariko Sam Karenzi akaba ashyigikiye Haji mu gihe Haji afitanye ibibazo na Regis. Ibyo byose rero ukaba ari byo byakuruye impaka hagati y'abo banyamakuru babiri. Bose nimwiyumvira uburyo byari bimeze, namwe muri abantu bakuru bose. Ahubwo arandwa munyamutwe harimo indwara yitwa Regis. Ahubwo mbonye impamvu bitadi yashaka kukohereza muri moru. Ahubwo nturi n'umugabo muzima, umuntu uguriza umuntu ukagenda ubyirata mu bantu. Hari abantu bari roteni baboze mu mutwe wabo, ibintu byose babijyana muri negative. Uraciriritse. Nakugira inama y'uko nta nama nk'umuntu yo kunagukura amafaranga ko ari nk'amaraso wari wese yagira, ushinzwe kumenya yo ntunzi. Kanyabugabo w'isara ko hari nk'abantu batinya guha amafaranga Kareyo cyangwa n'indi kipe bavuga bati aragiye arahiye. Ahamagara kandi Kanyabugabo nta kibazo mu muhijambo arahamagara nta kibazo. Genda banisokeye nta kibazo. Kanyabugabo uramuvuga nkana bitwaye iki? Bitwaye iki? Kandi rero uvuze ko ariko binakira umucyo turi kugana cyambere n'iporo mu Rwanda. Ko mufitiye ubwoba ntabwo mufitiye ariko ntabwo mufitiye namwitabe nta kibazo sobe turi hose ni shije turi mushyireho. Mwiriwe kare waramutse. barakumva abateze amatwi Fine FM cyane, nanjye mpamagaye ubizi ko bakumva cyane, ndi kumva ikiganiro. Ukimpaka Amakuru yanyuze ni meza. Mbifurije umwaka mushya. Aha shyireho mucyo, ngira ngo uhamagaye ko tukuvuzeho turakubeshyeye cyane, ariko jye mbona abo bavandimwe cyane agazatangura baranyanga, ariko ni ukunkunda pe. gute mbwira Regis rwose uti kuba uhora umuvuga biramushimisha, ariko mubaza ikibazo cyose ushaka kumubaza kigusubize. ariko si wowe wakuvuze, ni twese twavuze. ahubwo arandwa munyamutwe harimo indwara yitwa Regis. Ntibasubize mwese, ushaka ko hari icyo musobanurira namusubiza, nambaze rwose kandi nasubiza neza ntuje, ntawe shwana nawe. Mwumvise yuko Rayon Sport yitegura derby, wamurije Rayon Sport guhemba amezi abiri abakinnyi abakozi bari abakinnyi n'abatoza bose, kugira ngo Rayon Sport ishobora guhemba nyuma bazakwishyura. Ntabwo ari bibiri bose. Niba ari ibyo wabitubwira. Uraho mbanze musuhuze. Muraho neza haji. Reka rero mbishyireho umucyo ndanabivuge kandi mbabwiza ukuri rwose. mbwira n'uwo muvandimwe ubwira ariko ninde wari umuvandimwe Regis kubera ko nawe ukunda kubivugwa cyane. nakubajije
hari indwara waba urwaye yitwa Regis. reka mbanze mvuge kuko iki kintu nawe wakize we kandi urimo kumvugaho ntakuvuzeho. ariko iyi nkuru Banza ni yego cyangwa yo urwaye indwara muri yitwa Regis. reka mbanze mvuge nawe urambwira nta kibazo. reka twumve umutumirwa. sibyo umuvandimwe Regis nagira ngo nkubwire ko genda kora Ramberi. nagira ngo nkubwire ko Rayon Sport uko nyikunda nta nayikoramo Ramberi. Iyo deba ariko hari wayizanye hano. Iyo deba twayivuze Rwagacondo yisobora Karenzi yabitubwiye ntawabihakanye. mfite kuba mbifatiye. Kandi wowe ntabwo uri credible kurusha Surusi ya Karenzi ariyo Rwagacondo wayoboye iki. none Serezi ko nshaka gusobanura ko aramutse Karenzi abitubwira ugeze wumva dufite ingingimira atubwiye ibyo Rwagacondo yamubwiye ugeze wumva tubifite ingingimira. Haji Regis aravuga ko yanyuzwe koko nta Rwagacondo yabibwiye Karenzi yabidusobanuriye ntitwabihakanye nk'umureyo kandi nta by'inyungu. noneho nagira ngo nanakubwire kare kandi ndakubwiza ukuri. ibyo byose ntabwo niba umuntu ambwiye ati njyanira aya mafaranga yandepoze kuri banki hari ibyo ndimo ni icyizere yari amfitiye cyo kuvuga ati mfatira aya mafaranga izo miliyoni genda uyakiriye kuri banki. barumva ari ikibazo gikomeye. barumva ari ikibazo twarimo tukubyina ubutwari tuzi ko ari wowe wagurije ikipe. ubutwari se ubu muri Rayon Sport nijye ugira amafaranga gusa Regis. ariko nawe urayagira nanjye narakugurije uranguriza. urayafite kuko na Jean Pierre hari igihe wari ugiye kuyamuha. ko wangujije nkayakuguriza. numvise ubinyurira wagira ngo narakwambuye. warambwiye ngo ushyireho 1,000 narabyemeye. nakubwiye ntabyo nakubwiye yagenda wibesera. ariko uzi ko ruswa yire wujuje ibyangombwa ariko ndaza kuvuga ijambo kandi biraza kumabuza kurushaho. ntabyo nakubwiye ntabwo ariko mbaje ufite ikibazo. reka dukomeze inkuru mujye muhamagara umuntu tujye tubanza tumuganireho twese tumwemereho ku ireme. twumvikane Haji ibyo ibyanyu bitari ibyo si ibyo ni ugusebanya ahubwo mbonye impamvu bitadi yashaka kukohereza muri moru. ubizanye kare oya byarangiye tubwire. Okay message irasobanutse. warayahawe ngo ujye kuyaverisa. ntabwo ari ngombwa ko ni Kazungu yamaye cyangwa ninde ariko je naratumwe nk'intumwa kandi watumwe nande urumva n'ibyandimo nkubwira byo kuvugira amafefe ko nyine bitagira umurongo bitagira ukuri. ariko uwo muntu wagutumye ko atari icyaha yakoze ko ari ibintu byiza wakoreye rero ko n'abareba bigushima kujyana amafaranga ari igahemba igakina derby imeze neza ko ndi umureyo kandi ko atari nubwo bwa mbere navuga ngo ahubwo nturi n'umugabo muzima umuntu uguriza umuntu ukagenda ubyirata mu bantu ubwabyo ntabwo ari ubugabo. uraciriritse ntabwo ari ibyo si ibintu byo kugenda usakaza hano sinakwambuye narayaguhaye uko yakabaye ariko ugenda ubibwira umuyisano naje sinamugurije ariko niwe wabizanye Regis. oya niwe wabivuze hano sizo wisomye niwe wasomye message reka rero wasomye message wari umwohereje umuntu myehora yiwe kamubwire Regis kandi nakubwiza ukuri cyane uri umuvandimwe uri umunyarwanda mugenzi wanjye uri iki ariko nakugira inama yuko nta nama nk'umuntu yo nagukuraho n'amazi kugira inama yuko wakubaha abantu nawe ukaniyubaha nakubaha ugenda usaka bakuvuga ukagira ngo narakwambuye uvuga ibitavugwa mureke nta muntu ku rwego rwawe umeze utyo Karenzi abo bose tuvuga ba Muvunyi ba Sadate ba Tadeo bandi ntibabuze byinshi baba baziranyeho n'abantu ariko ntabwo bagenda babisahiye baba basakuza ujye muri deba tumuhamagare kare urabizi ko twahamagaye umuntu utari we utamerita kuvugira mu rukiko rw'ubujurire atumye asobanura usobanuye ubusa nta kintu waruje kuvuga atumye asobanura icyo nari nguhamagare kare kuko hari umurongo watamye komeza umurongo nakomeza Karenzi utabeshanye ubatunguye iki kuri deba twarimo reka mubwire Haji Haji twumvikane nabonye Regis gacinya impamvu muhura ntagusuhuze muri tayari reka nawe reka ibyo Haji naam ndumva mwabigize personal hagati yawe na Regis niba ari byo mutumvikanaho muzabiganireho urumva niba mwarabanye niba mwaragurizanye nuko hari ubushuti ubundi mubano wanyu utari wanyu niba hari byo mutumvikanaho
ubwo nk'abagabo tuzabahuza tubikemure ntabwo ari na ngombwa Regis Gacinya niwe nabonye afitanye ikibazo gikomeye kuko ntibanasuhuzanya ntabwo ari ngombwa kandi barakoranye mu ikipe imwe sinkubaha isi yose nitwumva hari n'undi nanubaha rwose ahubwo uziyubahe nawe kugira ngo usobanure icyo kintu niba ubaha abandi nawe uzaniyubahe uri ngo nkurarambere muri Rayon Sport siko bimeze uvuze ko abayobozi hari ibyo bakubwiye noneho nanjye ndabikwibwiriye nka Mohamed Karenzi turaziranye turi inshuti turi abavandimwe rwose intumwa ntiyicwa kuba naratumwe ntago ari icyaha cyatuma nkuzi isi yose ngo nkurarambere muri Rayon Sport ikindi uwo nguwo yavuze ngo niwe Rikari hari uko avuze ngo Sadati niwe wamamagaye Sadati koko yarampamagaye ati urumva ko mubiziranye muri gare ni mene wanyu nuko kwihakana ati felicitation ndamubwira felicitation y'ikise perezida ati namenye ibi ndamubwira ntabaguhaye ayo makuru siko bimeze kanabyici namubwiye ariko niba ese ubundi ni ikihe kibazo kirimo kare Rayon Sport ntiyahembwe ni ikibazo kiri kuri we mu kwakira ibintu byavuzwe icyo ni ikihe kibazo kirimo oya icyo dukuye muri kimwe amafaranga wayahawe ujya kuyaverisa ubwo wenda utanyurwa nabyo yabiverifiya yakora contre verification akamenya ngo watubeshye ni wowe wayata ariko sinumva n'impamvu wabeshya ariko ndakubeshya iki sinumva twari tuzi ko ari wowe ntwari yagurije Reyo twari tuzi ko atari wowe ariko si ubutwari nawe uri muninura ubutwari ugira fitina nawe ufita itari ngombwa ubabazwa n'iki niba Rayon Sport yahembwe ntabwo bimbabaza ntabwo bimbabaza ahubwo kubera mwebwe hari abantu bari roteni baboze mu mutwe wabo ibintu byose babijyana muri negatifu ntabwo nigeze mbabazwa sibyo ahubwo kubera ko hari abantu baba mushaka kwangisha abantu abandi urumva Kanyabugabo ibyo bintu byo kugenda musiga inzangano mu bantu ugenda ufata abantu mugenda mubangisha abantu urumva ngo Regis ngo ababajwe nuko Reyo ngo itahembye kuko byambabaza ubu se Ruben kabitubwiye ntabwo byatunejeje ntabwo ari byo ntimukagende mwangisha abantu ntabwo ntimukagende mwangisha abantu abandi ntabwo byambabaza ikintu nk'iki Rikari nabihakane narakubwiye ngo sinkorarambere wagakwiye no kuvuga uti Mohamed ko yanze 100 byanjye ntabyo nanze Kanyabugabo wisara oya buretse Kanyabugabo ntabwo twasoza deba kuri Kanyabugabo Kanyabugabo hagiye icy'ingenzi nuko wadusobanuriye amafaranga wanaverishije saa yawe rwose ntayo natunze ayo ngayo waverishije ni wakoze Ramberi yego umushingiza ntayo ufite ntayo wabona ayo waverishije najya 30 kuri nuzi ko ari kwifotoza amafaranga ko ari nk'amaraso wari wese yagira ukinzwe kumenya yo ntunzi oya nakubwiye se ko ariko nyashinga Karenzi twasoza deba kuri Kanyabugabo kandi hanze reka tumushimire Kanyabugabo umuntu utukana muri stade so kuza kuvugira mu rukiko muri radio ya mbere reka tugushi uzajye kurega bitari ngombwa uzajye kurega nabonye no muri groupe zanyu wandikira abantu babwira ngo bazajye gutanga ibirego azatuma radio yawe twayikundaga ariko abantu bayanga oya Karenzi wayoretse gute karere kamubwire nda kubwiza ukuri haji watanye Kanyabugabo kurakurana impamvu uwo nguwo yirirwa avuga ibyo ndaza kuyakubwira aho uzayamubwira oya haji si ngombwa kuyavuga kuri radio haji twumvikane nareke kwata ku buyobozi nareke kwataka Mohamed Kanyabugabo uri muto cyane ku buryo utanyangisha abantu baranzi maze imyaka 20 mu mwuga icyo nakora icyo navuga barakizi haji twumvikane nakubwiye ngo haji uri umuntu w'umugabo ukunda Reyo sibyo ndakumva kare turaziranye Regis ni umunyamakuru umaze imyaka myinshi abantu bazi sinumva impamvu yo impamvu nakwitabye nabanje no kubabaza kwaro kugira ngo udusobanurire kuri ibyo by'amafaranga kandi wabidusobanuriye amafaranga waverishije saa yawe n'uwakubwiye ati yaverise byaba ari byo bitaba by'ubwo turatwara ibyo tubwiye uko niko kuri hanyuma ibyo utumvikanaho na Regis
ndagusabye nta n'ikintu tutumvikana bizaganirwe bitari kuri mikoro kandi nta kibazo kandi nzi ko rwose mbere yuko nta kibazo ntabwo Kanyabugabo ni umuntu uvuga ngo yaduresheje amafaranga kuri konti ukagira ngo koze icyaha ntabwo perezida Tadeo yambwira ngo ngiye mu nzove sibyo ngiye kuganira n'abakinnyi twari tugiye kujyana mu nzove fata aya mafaranga agenda uyakirire kuri banki yayamaye kubera ko anyizeye izo miliyoni ntabwo wazi uwo ari we wese rwose niba naragiye nka verisa ikibazo ni ikihe oya nta kibazo kirimo rwose ikibazo cyawe nuko byagaragaye nk'aho ari we ntwari yari ayawe ntacyo bitwaye niba ndi intwari ya Rayon nawe uri intwari ya Mukura uzagenda uyakarishirize Mukura nawe Kanyabugabo ufite imvugo ziciriritse n'impamvu nakugira navuze ngo we na Rwarutabura mutandukanijwe n'amafaranga gusa murakoze cyane hari ngayo nguko inshuti bakunze mwari muteze amatwi iki kiganiro ngira ngo murabyumviye byose uko byagiye bigenda rero bivugwa ko rwose icyo kiganiro aricyo cyatumye habaho kutumvikana kugeza na n'ubu hagati ya Sam Karenzi ndetse na Regis. Ibyo bintu rero cyangwa se icyo kiganiro nicyo cyatumye hahita haza umwuka mubi hagati y'aba banyamakuru, bigatuma rero Sam Karenzi ahita afata icyemezo n'ubundi cyo kujya gushinga igitangazamakuru cye cyangwa se radiyo ye, ariko n'ubundi yari abifite muri plan. Ubwo rero yese ajyana na Kazungu Clever, ngira ngo Kazungu Clever muramuzi yaravuye kuri Radio DC, ubwo yese ajyana na Rikari. Ubu rero Regis asigaye arimo byimba ikiganiro ari kumwe n'abarabatara mu bandi bari kumwe kabisa. Ngayo nguko nuko byari bimeze. Mukomeze kugira ibihe byiza kandi mwibuka gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo nandi makuru rwose atari ivumbi agiye arushaho kubageraho. Murakoze cyane, mukomeze kugira amahoro y'Imana.